mwese eka nange mbaze nshimira imana ko mugoro wa nkuyu nguyu kuko hari umugani wo muri bibiri uvuga ngo kwibuka abakiranutsi kwibuka umukiranutsi bihesha umugisha ntabwo nafashe bibiri ngo ndebe ariko ndumvagira ngo ni nk'imigani igice cya 10 murongo wa 7 cyangwa wa 9 umwe muri iyo ngiyo ko kwibuka umukiranutsi bihesha umugisha no kugira umwanya nk'uyu nguyu umuntu agashobora kuvuga avuga kuri pasteur Ezra Mpyisi nabyo ni umugisha ndagira ngo kandi nshimire na Gerard n'umuryango kuko ubundi yewe ntabwo ndi umwadventiste rero kumva ku mugoro wa nk'uyu nguyu haririmbye korali y'abadventiste ka pastor w'umwadventiste hakazamo n'umupastor w'umwangirikani ndagira ngo mbibashimire kuko mwashoboraga no kuvuga muti hari abo munsi w'abadventiste gusa ariko ibi ngibi biragaragaza isari ya pastor Ezra Mpyisi yewe murabona mfite imyaka 66 murumva pastor Ezra Mpyisi ntabwo ari wo mu kigero cyanjye cya kabiri sinigeze mba umwadventiste ngo mbe naranavuyeyo bavuge bati buriya hari aho bahuriye muri ayo mashuri ariko ubwa mbere nahuye na pastor Ezra Mpyisi twahise dukundana ndabyibuka yari hamwe n'undi musaza witwa Gasana hanyuma duhuye arambwira ngo Gasana ngo uyu muhungu uramuzi mera nka Natanayeli ahuye na Yesu narambwira ni segeye uranzi arambwira ngo uyu muhungu ngo iyo avuze cya gitabo ngo wagira ngo yarakimize ngo rero ngo naramwumvise yigisha ngo mpita mukunda narambwira muze ibyo uvuze byo nibyo kiriya gitabo maze kugisoma cyo gene maze kugisoma inshuro 36 ntindakizi pe kandi nagisomye ndi mukuru ndi umwarimu muri university gihindura ubuzima bwanjye atahubwo mpise nkukunda ati mpa nimero yawe nzaguhamagare hani byari byose ni bya bindi abantu baba bavuga buriya ntabwo azampamaga ndayimuha none bukeye nanjye nandikiye ngiye kubona mbona inimero mbona irimo irasona Ezra Mpyisi ndamwitaho aho ngo mbesha ngo buryo wagira ngo ndagukinisha nanjye muze rwose ntindatangaye mbonye yuko ibyo uvuga koko biba ari ukuri guhera uwo munsi mishuti ya muze Ezra Mpyisi ajya amusura cyane cyane muri iminsi ya nyuma n'abandi bantu bamwe ndetse ndibuka hari umupastori umubishopu wo mu rindi torero ubi Nairobi yarambwiye ati numvise kuri inshuti ya Ezra Mpyisi ati ndagira ngo ninza mu Rwanda uzanjyane njye kumusura ndamutwara turagenda turamusura na bibiliya turicara turaganira ariko reka mvuge ibintu bigera kuri bine ni wenda naye kurondogora byampuzaga na pastor Ezra Mpyisi kandi twakundaniraga icya mbere pastor Ezra Mpyisi yari umuntu ko gukunda bibiliya cyane kuko iyo twicaranaga nta kindi kintu twaganiraga twaricaraga gusa tukavuga bibiliya tukavuga ibice bitandukanye bya bibiliya tukavuga bibiliya hanyuma nabana ariko umusaza koko akunda bibiliya ariko ikintu cyanejeje cyanatumye nsaba Gerard kuza kuvuga kuri uyu mugoroba nuko zabukuru nawe yavuze mu munsi wanyu nawe nibyo byose nta kuntu Ezra Mpyisi yawe yaratumyeho yatumye Gerard azana n'abandi basore babiri baza ku munsi wanjye bakora surprise mu rusengero baraza bati Mpyisi ari hano muse Mpyisi ari hano ntindugiye mbona ni Gerard atariko nanjye nitwa Mpyisi ariko nabyo nari mbizi kubera ko ari igihe buriya twajyaga dutera inzenye na muze nubwo tutangana ariko buriya ari umuntu uganira cyane hari umukobwa we w'umwuzukuru wabaga kuri televiziyo nkabona ari umukobwa mwiza nk'uriya mumwita Mpyisi iyo umushakira irindi zina ati none si Mpyisi byari iki ati kariya ni agapyisi gato ariko nakuzukuru ka Mpyisi nuko icyo rero mu byo twakundaniraga nuko yari umuntu uri relax muganira nasezeye rero atuma Desmond azana na Gerard arya undi mwari hamwe n'indi si nibuka bari batatu na Patience
ati mpyisi yadutumye ngo tuze tuvuge mu izina rye n'ubu ngo biracyari kuri video rwose rero narabibonye nawe byose nta kuntu mpyisi yaba yaratumye ngo bavuge ku munsi nasezerewe mu gipastori ngo hanyuma nawe nasezera ku isi ni mburi ijambo nange ngo mvuge rero rwose mwakoze Gerard na Martin n'abandi mwafatanije kumpa umwanya nkavuga ku shuti yanjye pastori Ezra Mpyisi kintu cy'amere twahuriragaho ni bibiliya ariko reka mvuge iminsi ya nyuma icyo nakunze kurushaho buriya ikosa rikomeye abateolojiye tugira dukunda kuvuga kuri bibiliya tukayispekiraho cyane ariko ndibuka umugoro umwe najyanye na madamu tugiye kumusura hari nka sayi hafi nka sayi n'ijoro noneho dusanga aricaye arimo arandika ejo bundi anga ntabwo ari kera n'umwaka ushize arimo arandika arambwira ati giye ati ndimo ndahishurirwa hari ibintu ndimo kwandika ati ndimo ndahishurirwa turicara aratubwira fata ibyo yari yanditse n'ubonye umusaza umwe na gutya ukirimo kwandika arambwira ati ariko ati ndimo ndaganira na Yesu burya rero ikintu gikomeye cyane uko nanjye ngenda nkuru nize teolojie masters nkora doctorat ariko burya ikibazo cyacu abantu bize teolojie dukunda guspekira kuri Yesu ariko iyo atangiye kukwihishurira ugatangira kwandika ibyo arimo kukwibwiraho buryo uba wageze imbere hirya imbere kuko niho ubuzima buhindukira cyo rero natashye nezerewe cyane ndabwira nti musaza koko agomba kuba ari hafi y'ijuru kuko buriya hari igihe bari bagiye gutera amabuye witwa Stefano batangiye kumutera amabuye aravuga ati mwe mworoheje mbabwira ikintu mbonye ati mbonye ijuru rikingutse ati mbonye n'umwana w'Imana ahagaze iburyo bw'Imana buriya rero iyo umuntu atangiye kurunguruka mu ijuru umenya abona Yesu amutegereje kuko ni nacyo kintu gikomeye cyane gihe cyanejeje twahoraga tuganira n'ibyo tukabiganiraho ariko muri iyo minsi ya nyuma kugenda yiyegereza imbere akavuga Yesu kurushaho kandi mbona muri ino minsi ari nacyo tubuze kinanjyana ku kintu cya gatatu cyatumaga burya Ezra Mpyisi bimworohera kwegerana natwe twese tutari na no mu itorero rimwe ry'abadivantiste mu munsi wa karindwi ku buryo natwe turi abadivantiste uretse ko tutaraba umunsi wa karindwi twese twemera ko Yesu azagaruka buryo umuntu wese yemera ko Yesu azagaruka n'umwadivantiste ariko tugatandukanywa nuko wongeraho b'umunsi wa karindwi ko nanjye nemera ko Yesu azagaruka kandi cyangwa umwe nuko azasanga niteguye cyangwa nkamusanga nyiteguye hejuru uko byagenda kose sinzahabura buriya iyo ugenda wegera Yesu birakorohera kwimburesinga abantu bose kuko uwegereye Yesu wese nahoze nkora demonstration hariya ku bantu twari twicaranye bavuga nti buriya igituma tutegerana nuko tuba turi kure y'uwo tugomba kwegera kuko Yesu ari hoparire rindi imbere honorable riri hariya hari hariya nako ariko nuriya none uraburwa buri muntu wese waronora buri ni avuye hariya kaza hano onarabura kava hariya kaza hanange nkaza twese tugahurira hano byatworohera guhoberana ariko igihe bakicaye mu nguni zawo ntabwo dushobora kwegerana buri ikiduhuza ni Yesu ibindi bisigaye byo biradutandukanya kandi kinezeza nuko ava mu isi ibi byose tubamo ntabyo yasize nta nubwo abasigaye nta nubwo bitwaga ba Kristo babize teoloji murabize bitwaga abantu bayanzira hanyuma turangije twiremera iki na kiriya rero uko umuntu agenda azamuka yegera Yesu mu byo nakundiraga Mpyisi nuko icyo kintu cyari cyarabaye tukahura tukaganira tukibagirwa yuko uge ndi umuporoso w'umwangirikani wahoze ari umugatulika navyo bigora abantu kubyumva bakabihuza ariko tugahuzwa na Yesu ikindi kintu mbona dushobora kuba twarasangiraga nanamukundiraga cyane nuko Mpyisi yari umuntu w'umunyakuri wa wundi udatinya ukuri akavuga ukuri abantu benshi bakunda kugenda mayoka bakorombyora we yagendaga aricya direct buriya rero biroroha cyane kubana n'umuntu uri direct kuruta wa wundi
ugenda gorombyura gorombyura icyo kintu twajyaga tubiganiraho nabyo tukabikundanira kuko ubundi n'ubundi umwami wacu niwe kuri iyo wamwegereye nyine ubumunyakuri nagira ngo rero niye kuza kurondogora ndangirize kuri iyi legacy umurage Bibiliya mu gitabo cy'Abaheburayo ibice 13 umurongo wa 7 baratubwira ngo mwibuke ababayoboraga kera bakabwira ijambo ry'Imana muzirikane iherezo ry'ingeso zabo mwigane kwizera kwabo ngo Yesu Kristo ko yari arejo ni kwa n'uyu munsi ko azahora iteka ryose rero nibwira yuko icyo niyo kintu twasigarana twigira kuri zera kisi umuntu wakundaga abantu agashobora kwimbresinga umuntu atitaye ku idini yavuyemo nigeze gukorana ikiganiro n'umugabo witwa Rutanga rw'amaboko abantu bakibwira ati ko umupastori yigira nate n'umupfumu ahubwo nari kuba ari umupfumu ntibimugira umwanzi wanjye sinzajya kumuraguzaho ariko kumukunda bishobora gutuma nanamwibutsa nkanamwereka uwo nizeye rero bene uwo muntu ushobora kwimburesinga ibintu bitandukanye n'umurage mwiza ariko simbabwiye ngo muzajye ku oya ariko mujye mu bishuti z'abantu kuko iyo wakunze umuntu ushobora no kumubwira ibyawe nibwo ushobora no kubimusobanurira icyo rero mu byo twakundaniraga nyine ubunyiro dushobora kuba bya bindi by'ibisabisabirana nicyo ngicyo iyo ni legacy ikomeye cyane ko nibwira ko na Yesu aje uyu munsi niko yasa rero wenda dusigarana iki ngiki ubwo turimo kumwibuka turimo guserebura ubuzima bwe ubundi kibazo kigiye kibaho nuko duserebura ubuzima bw'umuntu ntidukuremo amasomo ngo tuyatahane giye uko ngiye mu kiriyo cy'umuntu wari wese hari amasomo mpakura amwe nshobora kuyashyira mu bikorwa bikankundira andi nkajya nyibuka nkumva nyine ndahoze nayo kubinda byibutse kandi sinjya mbikora rekana hano ibingi bitwumva bamuvugaho byose bitubera umurage tugira uwo murage wo gukunda abantu niyo tutanahuje tugira uwo murage wo gukunda ijambo ry'Imana no kuryemera tukayoborwa naryo tugira uwo murage w'ukuri ukuri kutavangiye ariko cyane cyane kurutaho tugira uwo murage wo gukunda Yesu tuvuge Yesu dukundisha abantu Yesu cyane cyane ngo ndabwira abapastori bagenzi banje kurutuko tubakundisha idini kuko idini zo tuzazisiga hano pe mubishaka mutabishaka zizasigara ariko abafite Yesu nibo bafite ubugingo bw'iteka mwakoze rero cyane nongere nshimire umuryango nshimire Gerard nshimire wa Martin n'abandi bo mu muryango kwa mwanyemereye nkavuga ku nshuti yanjye izira mpyisi yadutanzeyo ariko tuzamusangayo ibyo turabyizera ntitubishidikanya ahubwo dutumire n'abandi bose uyu munsi turimo turatanga invitation tubwire n'abandi bose bicaye mu hano batari bakatisha amatike yabo cyane cyane mbwira abana be n'abuzukuru sinjya nibuza kubivuga buriya mufite challenge ikomeye cyane kubyarwa n'umubyeyi nk'uyu n'abana wanjye njye mbibabwira ntabwo ni ikintu kizambabaza nuko nabwirije benshi bamwe bamaze no kugerayo ndabizi harabo naherekeje bagenda bajyayo hanyuma nkazabona abo nohereje baragiye mwebwe mugasigara